Diko ya Kamara nyuma yo kuvurwa dore ngaha hantu yiryamiye rwose ahantu ameze ko musore bimeze bite nyuma yuko ya Kamara avuwe uri kubona byibuze hari ikintu kiri ku kiri guhinduka cyangwa uburwayi bwe n'ubundi wapi uri kubona mbona ndabona rwose hari ikintu kiri guhinduka byibuza ubungubu urabona ko hasigaye hamwe igikoma uteka agakoma kakanywa amatara yanywa amva n'agatoki karimo inyama rwose dore ko anazikunda kubi akunda inyama umva ko n'ijwi ryaraje ndabeshya oya barabagana nanjye nabapingaga kubona da barabikoze da kubona n'ibyongera kugaruka kuko nyamba ngo hari igihe barabapfumu ngo bavura ngo bikarangira ngo nyuma yaho ngo bikongere bikagaruka ariko ubungubu numva uko biri rwose ntabwo nkiri kuruka ndi kurya ntabwo nkiri kuruka cyane kabisa ntabwo kuruka byahagaze none se yaka uko wabonye ko warozwe n'indaya niba ari indaya yawe niba ari inshoreke yawe niba ari karimwe wese ngo munashudikana buriya uzongera kumuvugisha ra ariko ngo yakuzizaga n'amafaranga oya njyewe ntabwo nakuntu wese umuntu yaba agiye kukwifukunyira ukamuvugisha koko cyangwa ugasubiriho njyewe ikintu yanzizaga ikintu yanzi ni uko ngo yashaka kugira ngo wanyarire wenyine anakurya amafaranga yawe sinzongera kugira undi mukobwa ngo urya ku mafaranga yanjye ngo ari uzajya uyarya wenyine ni ishyari muri make ni ishyari yakugiriye n'ubundi munyamakuru sipfa nyirayo yapfuye yakarinjira yasekeje mwaje mbese yakanga umeze tukumva bumeze neza ngo n'indaya noneho nayirabura ati n'indaya yakongera ubu se wamugane suzi kumbe yaka ntabwo uragarura agatege ati ntabwo ndagarura agatege mu bintu ngakumbuye ukumbuye ikinoresi mu gikonje ikinoresi ukumbuye agacupa kamubimba yo sha wari uducitse pe urarongeye we sinzi ukuntu umeze ntabwo najyaga nemera amaruzi ngeze ku munota wawe njye ariko n'ubundi kubona njye bataranduzi kubona naranapfa ni imana yego kuko njyewe nta kintu ntarya nta kintu nguraho haba mu bigage haba mu bushera haba mu rwago icyuma cyose ni ibiro ntabwo njya nk'ikintu by'amaruzi rwose sinabikeka ariko n'ubundi ukuntu tubayeho kuri iyi si umuntu arindwa n'imana wese ubaho tunyura hose ibyo turya twose tuba tuzi ibyavuye ni igiceri ni ukubaho ku giceri babita ngo ni ugutera igiceri kabisa nyagasari naho ubundi abagome barahari abagome bariho benshi cyane umwe barahari rwose kandi njye baburaga umuntu ngo abaruzi barahari rwose umuntu yakoga akakwica ugatuma kubeshya umuntu yaroga mugenzi we amuhoye ukumva ko kuba umuntu yakuroga bitashoboka ariko ngo abantu baryoherwa no kwica kumva ngo naroze umuntu yapfuye akumva ko ako kantu kamuryoheye wenda umuntu niyo navuga wenda niba baraba bahanganye natwe twarabasirikare twasuye ku rugamba umuntu muba muhanganye ushaka kukwica nawe ushaka kumwica birumvikana ariko kuroga umuntu ngo ni ukubona ngo ufite amafaranga cyangwa se ngo ni uko afite urugo ruruta urwawe cyangwa se ngo ni uko kubera ubwo buryo abayeho ukamugirira ishyari ukamuruga ukamwica kuko nyine hari umuntu ushobora kuvuga ngo aryohewe no kuruga umuntu akumva ngo igikorwa yaragamije cyo kuruga umuntu agapfa nyine yapfuye akumva ko ibyo bintu nyine ari ibintu bikorwa nyine akumva ko yabikoze umunyenga akawumva ati naroze umuntu yapfuye abasero nk'ayi nk'umuntu yandoga amo anzije wamugaye buriya nkange nkuru yamuye ikigo wamugaye uri kuzira iki wamugaye muri entertainmenti bitanu icumi turabona ko yanziza ko yagiye kuroga abantu bafite za etaje niba ari ishyari afite maze wangirira ishyari ku bihumbi bitanu mbona hano ko hari abafite za etaje zigerekeranye maze azaroga abantu bose imana yonyine gusa neza niko babaye kuba babaye rwose umuntu aguhemukira nicyo mupfa akaguhemukira pe
urumva cyane hano hakugira sanative cha kumwana w'umukobwa ukiri muto asaze n'izo twambaye neza kibaza nko yamujije iki yasaze ku muhanda ngenda mubonye ndavuga ati wenda ari kwifotoza urabona muri zebra ugiye kwambuka nyine agira gutyo se ari kwifotoza mindukiye kuri moto mbona mutarambwa ati maze bisi mubona muri uyu muhanda ari ibisazi bro ari ibisazi kandi ari umwana mwiza ukiri muto yambaye neza twaduka twadujipo twa tugezweho tudusimire kwire yego kake kikigina kakenda keza rwose imisatsi isa neza wambajije se njye ahubwo uri kuvuga ngo wambajije njye wavuye inde uza abana bahari beza baruzi bisiza bakobwa beza abana babakirisha rekada naba mama ari inde ugezeho wakumi kandi atari ibisazi atari ubaho ni ibisazi wenda umuntu yavukanye by'ibirogano hari umusirikare wavuye Darfur agasirikare keza kakana kakara rwose kakiri gato kavuye Darfur kageze iwawe bahita bagakubita ibirozi kansanze inde dekada ukuri kw'imana nitamba n'umurwaza wabo kubera njyewe nyine wari muzima nari muzima byari by'ubusinzi gusa umugore wakageza kugasura batari banabyara na mwana bakirabagi umugore wakageza kugasura kandi uratubye mbabarira umundebere umucungire nkajya ndamurwaza ariko nyuma nza gutaha musigamo yari asitaze umwana umusirikare umuntu uko avuye Darfur bamujije iki turadufaranga bababa ngo bakwiye Darfur ntibari miliyoni rekata ariko dufaranga udufuko dufaranga tw'ubusabusa nitwo yazize nitwo bapfuye nyeze n'ufurumba iki yaravuye Darfur akigeri wabagiye mu kiba bura rero ababyeyi abantu n'abagome abagore umugore ubona umugabo we asaza akahita muterana abantu aho tubavugeho mwikubita gashya yego abantu mureba kino kiganiro cere mwige nimba umurwayi tugize umurwayi wawe umukurikirane mu bushobozi buke ufite ibintu byo gutererana umuntu ngo nuko yarwaye nuko umenya ngo byagenze bite hari igihe wa mugani ngo umuntu areba akavuga ati shaye indwara sinayirwaza nabwo dusanga aribwo nk'ababyeyi nabwo bose ni ya miryango ushobora kurwaza umuntu ugasanga wapi baramutereranye ariko yakana ibwo nshaje nubwo nahise nemera ngiye no kuri ko Imana kukunzwe pe ibaze kugera aho urwara abantu bakibona ku manywa yamba gukona umufamiliya wakona kugezeho man sha ariko nyine kugeraho nyine ariko hari igihe iyo byanze nagera akarambirwa ashakaranirwa yarananirwa ariko nta rundi rwango nyamageragere buriya ibitaro kubireba yego nyamageragere kuko n'umuntu gusura akagusura ngo muri gereza ngo umuntu atangira gusura rimwe kabiri ejo ukabona yabigabanyije ejo ukabona abantu biri kwaza kandi koko ntiwamurenganya nanikora bari bahantu hanze aha yego wenda wagakora gusura umuntu ibintu bihari byari byo kwanga kumusura birumvikana ariko se gusura umuntu ukabona icyo umujyanira buri munsi nanone ko murenganya abantu nk'umuntu ubukatiye venisenti cyangwa burundu cyangwa umuntu urwariye mu bitaro arwaye indwara itazakira nka kanseri n'izo ndwara kanseri ngo ntabwo igipfa gukira buriya ngo kereka nk'ahantu iri ngo ntakagire barenganya abantu ubwo nawe none uramutse urwaje umuntu wamuti ukivuga ati reka ngiye burandambiwe no kukurwaza hasa yakambwiza ukuri mbwiza ukuri sibyo hari umuntu wari bwaje gusura kuri gereza tubwize ukuri nagiye njye nagiye gusura Rugwiro bosi wanjye ariko nabwo nabyiyongoje nasinze nabaye ibyatsi ndagenda no kuri polisi yego ahubwo bari bagiye kunshyiramo nanjye ariko uwo ujya gusura ntiwamubonye ntabwo uramubonye ariko yarabimenye barabimubwiye ngo yakari yaje gusura n'umubosi nyine afite akabari inkweri we bamwita Rugwiro ni imbwa yanjye ngo nyine ntizafure nyine zari zinyungushe ariko ntabwo urifata umwanzuro wowe ubwawe uri muzima uvuge ati ngiye gusura umuntu kuri gereza urahati ntabwo ngiye nyine kuri gereza ubwo umuntu agiye gusura se yego
umukobwa wigeze gupfira hari ya ruguru Nyanza mbo bafunga abandi bakobwa twari duturanye njya gusura umuntu ari ya Kicukiro nakoruza igikondo mu Kicukiro yatinye kujyayo nyina yatinye kujyayo kandi bashakaga ikirangamuntu genda ngura mu Kicukiro yimenge irangamuntu imirangamuntu n'umupira bijyana kuri tasiyo polisi igikondo ndagira ndaninjira neza yewe kandi tekereza dosiye yo kwica umuntu irakomeye kuvuga ati none nange nimagera baravuga ko muri ufatanya cyaha kuko baragikora iperereza nayo barabakubitse yewe nagiyeyo ndagenda irangamuntu ndayimwereza n'umupira kandi se nta muntu wajyaga gusura abo bantu uzi ikintu baziraga bababazaga umuntu w'ishomo hari iperereza kubabaza gusa tu nibyo baziraga kuko banamazemo n'igihe kuko bari baziranye n'uwo muntu wapfuye aravuga ati mwe mwasangiraga nawe bari abakobwa n'inarinda ya bagenzi be aravuga ati barabafunga bose njye njya gusuramo inda yanjye imesha urenda urayitora uravuga ati yitwa Nowela ako mana momosheri bawe momosheri bawe uravuga ati ngiye gusura nshe ako yakamaze kunanuka maze kunanuka pe kamundebe abantu bakurikira Kigali Magazine ndebera yakamundebera yakamwana kunasa dore abagufa gusa yigendera ni mifupa yakagomba kwiyondora sibyo mba kwiyondora rwose ukabyibuka kagira gasura ukabyarawe rwose kaba umuntu ugaragara ukagira gasura ukagira iki kareba uko bimeze sibyo abantu basumba rero mu magereza no kwa muganga nyamuneka n'uje ufungurwa bizirikana ko umuntu yagusuye anye nasuye umuntu muri gereza nafunguye ntiyavuze warasuye umuntu umukobwa ndamusura ayo mu mwanda ari ukuntu bagukanira abakobwa bo rero abakobwa bo ntuzabishinge bibagirwa vuba yaka nawe hari umukobwa wagiriye neza noneho nyuma aza kuza kubyibagirwa bibagirwa vuba n'ubu ufite mushiki wanjye bita Vumiria aba Kansas hari n'igihe yabaga agiye kuburara yega mugurira nk'umufungo w'ibijumba nk'umufungo w'ibirayi w'igituba ari kuva yagera Kansas habe n'igiceri cy'icumi uyu murenganya mani ntabwo ajya gutamo Kansas hajya si mu hanze yo muri Amerika ari giye twibwira ko abantu baba hanze babayeho neza mani bro ariko uko biri ntabwo ajya buri imigozi muhambi hariya ikize cyangwa cya kabiri hariya ntiwabura kandi hari kukuza urahembwa imyaka amaze yo nakora mbese amakuru y'isimba nyafu ubwo ni umutima w'ubuntu muhereze basi n'amadorari 20 umutima w'ubuntu abandi nafitanye na bityo mfane nabo n'ubujya kuntu ukuntu baguhama ngo ejo nubwo hari umuntu wagukubise ngo amadorari 100 njyewe ejo bundi hari umuntu wampaye amadorari 100 asanzwe bariya nyibwiye basi ushinzwe ntabwo muzi nayo asanzwe kuri simukadi uwo muntu asanzwe bariya nyibwire mushimire ko ayo mafaranga rwose yaramfashije ese musore urakomeza kuba uri kumwe na yakomeza ubane na yakagurice cyangwa ufite gahunda yo kuvuga ati dongera nisubirire n'ubundi mu nkambi nigendere mbo nkuko yavuze ruguru ngo yabigoye umuntu kabiri ukagira abari hadatu cyangwa se rimwe yabigoye abantu badukurikira bakurikirana cyangwa se bagiye bari kudukurikirana kuri Kigali Magazine ko n'urugamba rutoroshye urwaje umuntu urumva tuba biragoye n'undi muntu ubishoboye ntakanda akanya nyiri kugira ngo bigende neza gusa ngenda cyari kumwe nawe nta nimbona yakize nibwo nange nzagira gutyo nzerekera nkaba nagiye kuba nashaka nakikomeza nyine to nuko bimeze ariko mwumve ngo biragoye nubona icyo kurya ni hatari icyo kunywa ni hatari imiti ni danje sibyo ko wa muganga we yabikemuye urumva ko hari icyo bita kumwondora ako gasose kaba gakenewe iki ibintu nk'ibyo ngibyo bamugana ni ukujya bareba ukuntu bagira gute ukuntu babigenza ubu ngubu yakamwana wageze kuba yavuga ati nkeneye agasose
nkeneye iki utuntu nk'uko bwakunda kunda kanyama ariko nizere ko abaretse kuba yasoma ku gacupa noneho muri iyi minsi aka ngo muri iyi minsi kantu k'agacupa ukaba ugahagaritse uburi nywerwa wahirimana naryo bahe turembaremba neza burundu rumwe yakaba warize rero uzongera uge mu ndaya aho tubanga igisunga ipfa ngo nyirayo yagize nge sipfa nyirayo yagize nayo ababona hatebyo abantu hafi ya bose ariko shara nashonje ko yakubwa kuva mu gitondo akantu ugeze ushyira mu nda byibuze agakomeza ntikabonetse waje usanga wowe mwakire mu sitarete ku meza mumaze gushyira amagakoma byibuze ubu ngubu ngiye guhomora inkingi nkubita ibipfunsi inzu ndebe ko nabona ibya saa sita gusa kubera imana biraboneka biraza kuboneka singira ngo abakunzi ba Kigali Magazine yaka mwana nongeye gutekereza vatereka ndebe ko namusura nyuma y'uko mubonye inkuru ye rwose turi barimo baramurutsa rwose arwaye ameze nabi ariko ikintu kiri ku burungu abantu bagomba kumwondora mukabyara mumufashe mumuremere mugira utuntu mumwohereza telefone y'isone byibuze yakabibutse ya nimero yawe 0789910304 iyo nimero ibaruyeho gasore pasifike yes ngira ngo uyu niyaka mwana ngira ngo kagasura kano katangiye kugaruka nanjye njye nsabira ariko nanjye njye nsabira kandi uri mu nkambi ngo umeze neza mu nkambi ibi naba ari danje mwambi nawe tumeze neza ibi naba ari hatari umva ni danje mana ni danje kabisa mvuga ngo umuntu ukeneye umukozi nanjye ubwo nyiva hano n'ubutayari gushaka akazi uvuze ngo umuntu ukeneye umukozi agushake ube yaguha akazi urifuza ko wajya mu kazi ugakora cyane wumva wakora iki rero akazi kose ugenda agakora wagakora kugira ngo ababi agakora umwami ndagerageza kubyina uramutse ukeneye gukoresha ibirori aza rwose ndamushyushya rugamba ukomeye umva ko ni ibintu ni impano izo ngizo ni impano zaba zifite abantu bakeya n'ibindi ariko bikina ntabwo bitapfa gusa kuba ari akazi bashobora kuba bakubwira bikagira gute mukaganira babwire nimero zawe ngo nawe ndi umuntu wazagukenera azagiye guhita azaguhamagara nomero ushobora kumbonaho cyangwa se ukeneye no kugira icyumba za kindi ni 0792 1965 5012 0792 1965 5012 amazina ukanda akanyenyeri mobile money iracyari yahenze ni Shime Jackson aba neza kabisa ngira ngo ni umuvandimwe wa yakamwana turimo turaganira aha ngaha nyuma y'uko yakamwana avuwe bikagira gute avuze ati reka turebe ku byiza twamusura turebe ibyo ngo bimeze bite tumenye ngo bimeze bite ariko ndizera neza yuko uko biri ubuzima bugomba kugenda bwendera bukagenda bigenda neza tangiye guhamagara abashushu beti ngaho wasanga ari mama kanza Shakira bebe ni Shakira kamana ashobora kuba anakumbuye umukobwa nta wamenye ngaho arasohotseho gato ndamuguha umukara narwaye baranduze yasirika bika dusoza abantu bakurikirana ibiganiro bya Kigali Magazine ngira ngo twabasuye kugira ngo ashwire neza abanimero zabo bazitanze wifuza kuba wagira ukuntu ubafasha mu by'ukuri kuzima ugiye ubafasha kandi Imana igikomeza igire gute ibaha umugisha ndizera neza ko ibindi byose Imana izagenda igira gute ibizamura neza cyane gatanu kuri gatanu mena yitwa T-Bless ni Kigali Magazine wewe bakwita ngo iki byandike muri comment mbanze narabashimire cyane urukundo muri kunyereka cyane kabisa uburyo inkuru zirimo mu muzikunda uburyo muri kuzireba ni ibintu by'igitangaza kuri njyewe. Yes, ndagushimira cyane.